Ya ni match ko navuga kuba tunganyije 0-0 navuga ko uko match ari meze wabona ko yatari kurangira ari 0-0 cyangwa kunganya ariyo gutsinda kuko urebye ukuntu twakinye gice cya mbere n'icya kabiri nibaza ko nanjye ukuntu tujya dukina hariyo kintu cya amélioration kuko habayeho consistance yo gukomeza kwataka usibye ko hakiriho ikibazo cyo kuri iyo tugeze ku côté à finition kuri ya space niyo ubona ko hakiburamo ubusatirizi bushobora kuduha igitego kuko mu gice cya mbere usibye okazio twabonye muri 3 minutes twakinaga dukina hantu tuvuga ko Kiyovu itatubujije gusohoka n'umupira Kiyovu ntabwo yatubujije gukina hagati ariko gutanga pasi ya nyuma cyangwa gukora appel y'umwataka yakora action ya nyuma kugira tubone igitego ni utabonetse no mu gice cya kabiri wabona ko ari effort z'abantu baturutse hagati ubona ko washaye igitego ariko muri rusange ko umukino wabaye uko twakinye uko twari twawuteguye nibaza ko kuri twebye nuko twakinye 0-0 ntabwo twayishakaga ariko nuko hari ibintu iyo déséquilibre muri équipe surtout côté attaque urabyemera ukagenda ushakisha des solutions uzana Faruku uzana Ibra nuko ko uri limité kuri za solutions zawe kugira ubone ibitego ya birashobora kuba ari byo kuko nibaza ko yuri umutoza udafite solution ya iva kuri ban y'abatakan bashobora kugwindura match nabo ufite ukabona kuri limite biba ari ikibazo nta solution ufite kuko urebye mu mikino nuko navuga ko ndiye ni constant nakoze kuva dutangira imikino nta ekipe yaje ngo twatake ikine iturushe umupira turakina uko ariko iyo tugeze muri zone ya finition kugira uzabone umwataka kurushaho gukora difference biratugoye ko tuzakomeza nkuko wari ubivuze peut-être nuko buriya hari igihe nawe ukora uko na plan yawe kuko muri plan iyo ukora plan projet yawe ushaho na hari igihe utunguka ushaho ngo hari igihe uhombaho gato nuko ariko tuzakomeza icyo nakubwira nuko le jeu est là tactiquement ukuntu nabo badupresa ukuntu dusohoka n'umupira kuko kugira uzatsinde jyewe ngendera muri filozofi y'uko ubanza gukina umupira ibindi bikagenda biza ubu turareba ko dushobora gukina na n'importe quelle equipe igisiye no kureba ukuntu twagenda dushaka izo za element za tubonera ibitego ya icyo nakubyira muri equipe yacu dufite déséquilibre urebye kuri défense ubu dufite une ligne y'abakinnyi bane bafite abandi bari inyuma ubu bari muri competition udakina match neza udakina match neza uzi ko ufite undi ashobora kwinjira ubwiye hagati nawo turi limite ariko imbere naho niho na competition naho kuko ntabwo ufite abakinnyi bane cyangwa batanu bari plus offensive bashobora gutsinda ibitego ufite iyo upanga liste urangiza uvuga ngo muze mwese ko na kuvuga ngo uyu ngo uraba urahagara ntabwo uza gukina kubera shwa iki urumva ko turi limite bari twakinishije karera na mukonya mukonya yakinye na macya mukura nibo ubu ubona ko bari bafite urwego ruri hejuru kuko ni entraînement tubakorera nani evaluation Shafi yaramaze iminsi afite ikibazo tumukinisha kuva dutangira mu kwezi kwa karindwi yaramaze kandi aho yaturutse ntabwo yakinaga nawe maze kubona ko bitangiye kuba byinshi kandi kariya muramuzi ko kariya n'umukinnyi mwiza wagiye kujya muri competition uzajya ukina uzaba yamerise gukora entraînement na mamaki akina kaca byavuzwe wahaye match imwe urabihakana ariko urebye n'umusaruro n'umwanya uriho ntabwo birimo bishyira mu kaga akazi kawe se ntibikomeza kwica n'ubundi ekipe yawe mu buryo buri mentale ko resultats zikomeje kuba ikibazo dufite cya mbere musubije ku cyanyuma mental ntabwo turi ekipe mbi ni question ya mental utangiye udatsinda habaho ikintu cya dut yije mu bakinnyi ugomba kwishakisha ukuntu watsinda umukino umwe ibiri ikurikiranye bihita bishira
icya kabiri ntabwo ari gihe nyine nuko muri football navuga ko twa dukurikira umukiye mikino y'Iburayi tukumva ko ngo iyo ekipe na resite ifite uko ituvuga ngo ni umutoza muzaje mu bitandukanya kuko twese turayikurikira Iburayi bari muri ni ekipe yinjiza ni business bakora icya kabiri Iburayi umutoza niwe azana tous les éléments ibyo yifuza byose ubundi nta bisobanuro bafite yo resultare ariko twebye mu mwita mushaka gufata iby'Iburayi nk'ibya hano kandi twe seul travail hari giye uza ari nkuko nabivuze ubushe ari chantier ugomba gukora ugomba gukomeza uko rushakisha ukuntu wayikwivana muri ibyo bibazo ariko ndashobora kugenda yewe nta kibazo ariko no wawundi eske mufite ibibazo ekipe ifite murabizi cyane muzimamvu biro birakode ekipe professionnel nimugazaje muzifata nka ekipe yo mu Rwanda muvuga ngo umutoza mugenda hano umutoza bakenewe cyane kuko urashobora kuri umutoza urekrita uri mu directeur sportif ushaka kuna ekipe wayizamu ruyitekereza urumva ko biba birakazi kanini ku buryo Iburayi biratandukanye Iburayi ufite umuntu ufite des projets zawe zanditse uvuga ko niba giye nshaka uyu mukinyi twatanga example nka kuriya kwa Tottenham yasanye abakinyi yifuza niwe yabashakishije iyo byanze ni wowe uhita ahubwo nigiye nahita nsezera urumva ko uko dukora twebwe tuzajya tubitandukanya n'iby'Iburayi ariko niba igihe kigeze cyo kuvuga ko ushobora kugenda nagenda kandi nkabaho icyo nzi nuko bagenzi ibyo nzi ikindi cyo kuvuga ngo match bamaye match ya nyuma naba nkubeshe na n'ibyo nzi ko bandika byinshi hari ibyo nibyo mutazi bavuga ngo gena abakinnyi bakiyova amafaranga kukira batsindwe ibyo byose ni ibintu bagenda bavuga ariko ukuri kurahari coach ni gute muri gutegura match ya espoir gahunda imaze gute ukurikije uburyo abasore babitwaye ni iki ugiye kongeramo kugira ngo match ya espoir muzitware neza yo birango kuko ubu icyo nakubya ni ukongera ni kongeramo kandi ntabwo wakongera uri muri competition icyo nakubya ko côté offensif ibyo biragaragara ko tugomba kongera kuko n'abahari tuvuge Fosson iyo akagombye kudufasha ntabwo ushobora kumurekipira vuba uwundi ari waraza ni Piero ko yaratangiye deja urabona ko ari amélioration ariko ahandi no gushakisha kuko umukino mwabonye nibaza ko mwese muri kuri stade turashobora gukina kina umupira ku buryo nibaza ko ntibeshe ko twaribaga ekipe ya Kiyovu ntabwo yabashaga gukora meme kuanshena trois passes kuko naho twatagaze umupira wabona ko ariho depression partout kuri zone zose urumva ko umukino urahari ariko ntabwo wakina udafite abafinisseur beza bashobora gukora des appels muri za mugongo w'aba defenseur bashobora gukora amapele muri za space abantu baba bafashe kandi ashobora gukora difference ari un contre urumva ko ibyo turakomeza twitegure match espoir muri abo bakinnyi dufite dushaka ukuntu twagenda dushaka iyo confiance nidutsinda ndazi ko deux matchs comme ça nabo bari muri dute byahita bishira Yeah, here. I cool, yeah.